Meze gute kobwa? Meze bien. Amakuru y'iminsi se? Urashima Imana? Ko mbona birakariye muse? Ntago ari cyane. Hanyuma se kutamwitabye se mwitabe nta kibazo. Ariko wanamwitaba. Nk'isanze ari shere wawe. Arabizi neza ibyo ndimo. Arabizi neza ko wagiye mu kazi. None dore twibere mu kiganiro kandi wagiye mu kazi. Arabizi nyine buri ntago ari ubitindeho cyane. Ntago ari ubitindeho cyane. Ari brother ntabwo ari shere. Ese ni brother wawe? Hanyuma se shere wawe bimeze biti? Ari shere mba namwitabye kare. Arahari se cyangwa nta nuhari? Naho ahubwo ndashaka pass. Urashaka pass ndagira nte mwaka byara. Naho wandagira. Ngwe pass se? Ntabwo wamera hose ngewe. Imibare 3 ndayishaka. Imibare 3 Imibare 3 ndayishaka. 3 urayishaka. Siko bitoroshye bya bintu koko. Hanyuma se nguhi yanjye se? Reka we simushaka. Ndagira nte? Mwitabe nta kibazo. Reka we sindi kugushaka. Nuya we simushaka. Naye no mushaka. Gusa. Hasi ko nduri umukobwa mwiza bimeze bitabo buravuga ati wabuze abasore barabuze baburiye hehe? Nawe uzofite amafaranga. Ushaka ufite amafaranga? Ushaka ufite amafaranga. Udafite amafaranga wapi? Shenyina. Ubwo ni madafaka tu. Madafaka. Ni hatari. Hanyuma se ukabona ko bizavamo? Bizavamo. Ndabaza gake bafite amafaranga. Ntabwo dacuzinga. Akira gitipe gikina amafilimi na ayitwa ndebati. Yambwiye ko muri inshuti cyane. Muri inshuti bya hatari mutekereze ndakubeshye yose ntahari. Okay, dukumwibuka. Ninde? Ntabwo ari ngombwa kumuvugira hano. Kubera iki? Ntabwo ushaka kumuvugira hano? Ntabwo ari ngombwa. Ko se none ndabigenza gute mwaka byarama? None se ko ari hafi angasha ko twumwahura uraza kunyemerera? Turaza kubivuga. Wanyemere nkamuhamagara se byibuza akaza? Reka ntabwo ari ngombwa. Kubera iki se? Ariko ngo cyabamenya ngo mwigeze guhurira hano. Bamenya se uzabimbaza ubutaha. Hanyuma se kutari kujya gukina muri filimi ziwe bimeze bite? Harabura amasaha make nkanagizeto. Amasaha make ari kubura. Uburi mu nzira zijyayo. Reka tugaruke kuri Kavava official home bimeze gute sasa? Kugenda neza nyine. Kugenda bicamo. Wane ni hatari kabisa. Basore rero ntago byoroshye. Ushatse wasaba kanimero ngo 0786 kangaye. Cyangwa nari mvuze yanjye wo kabyarawe. Hanyuma ya kanimero se ntago wagatanga basi. Reka reko bishaka ze kumpiga. Ushaka umwama amusanga mu biro. Amusanga mu biro. Sikari hatari. Ndamutse nyitanze nawe wahita uyifata kandi ushaka kunogira nimero. Ngaho. Nabigenza gute mwaka byaramwe. Nase urabona ibintu bya filime uri kugenda ubyumva neza bigacamo. Birimo biraza nyine. Umeze neza kabisa uko biri kose biri gutanga akakofi. Ni waneza. Ni waneza kabisa. Hanyuma ngo witwa nde? Witwa Micher. Michela. Michela kubera iki bakwise Michela? Yaturutse kuri Micher ni papa. Micher ni papa. Mpamvu bakwise Michela. Na muri filime ni kuki na witwa? Witwa Micher. Kubera iki ari byo bintu wahisemo se ko wanabikoresha mu birebana n'akazi kawe kabiri munsi? Papa we yakwize. Ntago bishoboka. Ntago byaba. Ngo muri iki gihe ngo ubyaye umwana wane ngo ukamwita izina rimeze ukuntu tayari wajya muri gereza bakagukubita ipinga umwana. Ko nibyo. Ibintu byo hambere wapi? Ini njyo ikubihira kuri isi niyi. Ini njyo ibiryo nyine bikubihira kuri isi. Reka bito n'inzara iriho ntago wakumva ibiryo ngo birabishye. Byose ndari. Umwungu uvuye moto. Urakoze sasa. Umwungu wangira iki? Reka umwungu urabiha. Urabiha? Kandi umwungu ufasha ababebe. Reka ntago nzamura igitoke se. Ari igitoki se n'umwungu byose si kimwe? Igitoki gituma ujegera. Gituma umujegera? Kugira ngo umusore naza gupyonda waze kumva ari sawa. Akandi ntago meze neza. Hepfo byacitse. Ni fresh. Hanyuma se ni ku kirosi cyangwa wapi? Reka. Ntago bivamo. Turabivuga. Witegereje mu buzima busanzwe ukareba abanyamuziki
kare impano zacu z'u Rwanda aho zigeze muri entertainment mu mashowbiz urabona bimeze gutsinda iki cyakosorwa reka ndabona biri kugenda neza iyo uri kubikurikirana ubona bari kubikora neza nta na kimwe ubona cyakiyongeraho ku buzima bwabo cyangwa se ku buzima busanzwe bw'abaturage bongeramo agafaranga byose biragenda neza bongeremo agafaranga n'ibintu bizagenda sawa nta gafaranga byose wapi ariko se kuki ukunda amafaranga cyane amafaranga nayambere nawe umuhungu ntabwo bizi inomani n'amafaranga y'ubuzima n'amafaranga urumuhungu namushinga wabona rero ngo kubwire ikintu utaruzi yego bivuze ngo noneho abasore mudafite agafaranga abasore badafite agafaranga baragowe mvuga ati nanjye ndagoye ko nta gakofi mfite se ye baba we ndagira nte ndajya he iyi ati jya mu bikenyeri hanyuma se bivuze ngo umuntu aje akakwaka urukundo rega ni amafaranga urukundo ni amafaranga dufite amafaranga nzaruko turujyemo gake gake ko mfite ikofi se turaza kubyumvikanaho wabaye wanjye nta kofi wapi ariko ubwo abantu by'ubukinda ntibazajya bagira ngo ni ibyanyabyo koko ushaka kumenya ibyanyabyo se kubimbaza aze kuza kukubaza reka tuve mu bintu bimeze nka filimi sibyo reka tuze mu buzima busanzwe kuko mu by'ukuri umuntu aje akugana wenda dispose hari uko yishoboyemo ariko bitari bya cyane yishoboye gute se bisobanuka kwishobora bo uri umunyeshuri nta kazi ufite gusa wamarira iki gaho no money no love n'amafaranga nta rukundo none se igihe mfite ikibazo dusipoze wenda kofa ashobora kuza akakubwira ati wenda nuko mukinana ashobora kuza akubwira ati nubwo ibintu bitameze neza ariko ejo bizakunda ejo tuzakora bikunde ntabwo ushobora kumwemera namubwira ko tuzabona ejo byakunze bitarakunda ntabwo byavamo niki gituma utinya kubikora se kugira ngo uvuge ati ngiye iki gituma mbyanga niki duha ubusobanuro nyirizina igituma byanga ushaka kundana nawe n'amafaranga kagira nyine nk'ibintu byaba n'iki nawe urabyumva kabona nta kintu kimwe yagufasha ariko wanda ufite amafaranga arayazana nyine mugafatikanya akaba yagufasha mpamvu rero ushaka umuntu ufite amafaranga bivuze ngo nta mafaranga nta buzima nyine ibintu byose ntabwo byagenda neza nta n'urukundo byakomeje basore muvana amafaranga mu mifuka muyahereze nde Micher udafite amafaranga nta kintu mwaza muvugana ariko abasore bari gutakata amafaranga ngo Micher n'amafaranga ngo wapi ntabwo ibintu bizavamo urababwira iki sasa ntabwo bizavamo ugomba kuyashaka abasore bato bagomba gukora hanyuma hari akantu ngiye nigeze kubona kari gucacara ku mbuga nkoranyambaga n'umukobwa umwe nawe ni mugenzi wavuga ati umuntu adafite amafaranga ntacyo twatuvugana naye nkuko nyine murabivuga bajye bayampa ati nanjye mbapase nibajya baguhereza amafaranga nawe uzajya ubahereza se none se bazaguha amafaranga bagende gutyo gusa zaba urukundo mbabwire ndabakunda sinibyo gushoboka byo ku munwa gusa se baguhereza amafaranga umutima ushaka gukubita kisa akahita yigendera akagenda yishimye nta birenze kisi se nayo iragurwa nabo barabizi angahe nze kuko bita amakuru nk'umuntu adafite inoti ya 5 cyangwa se 10 imbumbi imeze neza ngo ntabwo yaguhagarara imbere tujye tuvugana ugomba kumamagara ukanta akanyenyeri wandika nimero kwavuga ariko zifata mu mutwe kugira ngo ugira vuba atari gutera ubu size ngiza hari umuntu uri kuvuga ati byibuze ko kanyenyeri ndagakandange hanyuma ngo ushyire izihe nimero ahubwo nagiye kumva message ngaho ndatangiye kubaho urashyira izihe nimero sasa kuri ako kanyenyeri ndazibabwira mu kanya gato ndazibabwira maye muri ready reka tuze mu buzima busanzwe bo ukiva ku ishuri niki wari watangiye gukora kiva ku ishuri ubundi niba ku ishuri nzi ko ngiye gukora nyine ibintu bya filime ngeze mu mpera narwara cancer mbura uko mbigenza ndamurwaza
nuko rero n'ubu nibyo ndimo kumufasha. ubu tegereje ko byibuze hari umuntu wakubwira ati nyaboneka agira uko wabigenza kugira ngo nanjye ubuzima bugende neza. Hanyuma ufite ababyeyi bombi? Yego. Iyo babona uri mu bintu nk'ibi ngibi ntago bagira ikibazo? Nta kibazo bagira. Barabimenyera bafite nk'akazi? Barabimenyereye. Abavandimwe bose nabo barimo barabimenyera kandi bagashaka kuza kubijyamo. Nabo zabazana mu minsi iri imbere. Urabona harimo ikintu ku buryo ushobora kubabwira ati namwe nimuze? Ntabibabwira tu. Ukurikije se bagenzi bawe babona uri muri ibi ngibi bashaka kuvuga ati koko Micher nikateye ni bwo buzima bwe kandi mu by'ukuri uko ushaka gusanga atari kunamize, wowe wababwira iki? Hano regari hari nagari ngombwa. Abenshi nyine bashaka kubifata ko biri seriye, abandi bakabanze bakumva ko atari seriye. Ushaka kumenya ukuri kwa nyako wasikumvugisha nkakubwira ukuri. Wamubwira ukuri kwa nyako kuzuye. Hanyuma se Micher wawe bimeze bite? Arahari naho hari? Hafi ya nawe. Ariko ushaka pasi? Ni hatari. Ngaga karera havuyemo njyewe urabona bitavamo. Kubera iki? Tuzajya tiriwe dukora umunwa mwana. Ngaho izi ndobo nzabigenza gute? Uwo nganiyeho wese arankubita indobo, ubu ngiye nzabivamo nanjye rero ngiye kuzabyihorera sasa. Nicyo wabwira Kamagaju? Kamagaju ndamukunda. Yatumye yanshishikarije kuba najya mu bintu bya filime. N'ibindi byinshi cyane nyine. Ndamukunda cyane. Bivuze ngo kuzamuka kwa motivation byose ni Kamagaju. Ni nawe cyitegerezo cyawe ko wari burikaga hafi aho ngaho. Ujye ukunda kureba amafilimi? Yahe na yahe? Indoto. Indoto na City Media nizo ukunda kureba? Okay. Ukunda kurya iki mu buzima busanzwe? Ndavuze ko ubugari n'inyama. Ubugari n'inyama? N'igitoki? N'agatoki sinuso gatuma ujegala. Ujegala yagwa. Okay. Ukurikije aho social media igeze n'ikibazo maze iminsi mbaza abagenzi bawe, murabona mwebwe n'iki kibura kugira ngo iterambere rya network arisha gutanga umusaruro mu gihugu? Niki kiri kubura? Ni money. Harabura amafaranga. Uri urafite amafaranga turageze hejuru. Ubwo icyo musabwa nabatera nkunga kugira ngo business zanyu zirusheho kwa zagenda neza. Uretse kuba wakina amafilimi nta bindi bintu ukora rundi runaka? Nange ndakina. Gukina handball? Oh wow, byiza cyane. Hari aho ikuvanya nayo kugejeje kandi urabona ko ibintu bikugenda bimera sawa? Handball iradufashije cyane, iraturihirira twiga kuva senior 1 kugeza senior 6. Na bugingo n'ubu uracyayikina? N'ubu turacyayikina, dukinira amayuhara. Amafaranga makeya. Okay. Nta kibura agafaranga kazageraho kiyongere. Uravuze ati icyo turi kubura na amafaranga, abantu bashyiremo amafaranga kugira ngo gahunda zirusheho kuba azagenda neza cyane umunsi ku wundi. Nk'ibikoresho by'ibanze umuntu yavuga ati ngiye guhera ngaho mushyigikira byaba ari nk'ibiye kugira ngo gahunda zawe zigende neza. Ufite YouTube channel yawe bwite? Ubwo uvuze amafaranga mu bigaragara naba bahemba ntabwo bari kubahemba neza nkuko bikwiye. Bisango bongeremo akagufu. Nyine. Tuzashyiramo agatege cyane. Iyo ubonye uri ku mastati ni bitewe n'utuntu bakoze ubyakira gute? Shababona ari fresh nyine to. Impano yawe kuva mu buto bwawe wumvaga uzayigira? Cyangwa ni ibintu byagutunguranye biraho ngaho? Ntago ari byamuguye ahubwo numvaga nzayigira nkareba ahantu nzabihera mbonye Kamagaju mutanumva ko wizi bigendanye n'iki? Wizi bijyanye n'amateka. Ubu ngubu ushaka kutukorera ikiganiro cyangwa se ikiganiro kirebana n'amateka kandi bigacamo neza cyane. Okay, nta kiburi butaha uzakidukorera uko byagenda kose. Ufite musaza wawe? Nicyo wamubwira? Yewe ukatanga ni muri gereza ntabwo nabibwira ngo bigereho. Bari muri gereza. Ewe nakundi buri Imana irebe ukuntu yabigenza kugira ngo ave muri gereza vuba, sibyo? Iraza kugera ko yahuwa amakano k'imiyaga gakeya. Hanyuma tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, nishimiye kuba wemeye ko tuganira. Hanyuma
niki wabwira abatuye isi bose muri rusange? ni ugukora subscribe kuri Kavava official na like bakaduha na like bakakora na share abandi babakoze cyane babakoze cyane. urakoze nanjye rero munyemere byibuze tuzasubire ubutaha. Ikiganiro cyacu ni garuka bye bye, turi kumwe umunsi kundi bye bye.